When the Holy Spirit comes on a person powerfully, y'umwuka amanukiye ku muntu mu buryo bw'imbaraga, some people could feel, you know, shaking or vibrating or the jumping is the power of the Holy Spirit. Imbaraga z'umwuka wera zikumanukiye ushobora kumva mu nda hanyeganyeze, ushobora kumva mu mutima hanyeganyeze, ushobora kumva unyeganyezeho, izo ni imbaraga z'umwuka wera zikumanukiye. But there are two kinds. Ariko ziri mu buryo bubiri. One kind is just power of the Holy Spirit filling him. Uburyo bwa mbere umwuka wera ashobora kukuzaho ntihagire ikikubaho. And the other kind is Holy Spirit power is coming, shaking, also is driving out demons. Rero hari igihe umwuka akumanukira yakugeramo ukanyeganyega, ariko hari n'igihe nanone akumanukiramo ukanyeganyega hari imyuka mibi irimo kugusohokamo. Or handling some problems inside, Holy Spirit. Cyangwa umwuka wera aba arimo gukemura ibindi bibazo byari bikurimo ariko kubikuramo. Now if the Holy Spirit is driving out demons, then the person will feel somewhere clogging, somewhere tight, somewhere pressure, not comfortable. Ariko iyo umwuka wera arimo kukwirukanamo imyuka mibi, icyo gihe uzumva unyeganyeze, uzumva uhinda igitengo muri wowe, ariko uzumva udatekanye, ntabwo utekanye icyo gihe. If the person feels peaceful and comfortable, then it's just the power of the Holy Spirit. Ariko iyo muri wowe humvise unyeganyega uhinda igitengo, ariko ukumva urishimye, ukumva ni amahoro, icyo gihe uzamenye ngo umwuka wera arimo arakora akazi. When a person can feel the power, actually there is benefit. That means the power of the Holy Spirit is stronger. Rero umumaro wabyo ni uko ukeneye imbaraga z'Imana mu buryo bukomeye. So the person is filled with the Holy Spirit to a higher degree. Icyo gihe uba wakira imbaraga z'umwuka wera uzuzuye mu rwego rwo hejuru. And then if you keep that, then you can keep the anointing of the Holy Spirit. If you keep that every day. Hanyuma ibyo ukomeje kuba muri ibyo bihe ni ukuvuga ngo warushaho gukomera, warushaho gukomera mu isi y'umwuka. Now when I first experienced the Holy Spirit, I have shaking over my body. Mbere nuzura imbaraga z'umwuka wera, umubiri wanjye waranyeganyeze cyane. But even now, when I open, relax my body, I can feel the shaking. Ariko nanjye imbaraga z'umwuka wera zimanukiye, ndongera ndanyeganyega. That's the power of the Holy Spirit going through me. Izo ni imbaraga z'umwuka wera ziba zirimo zigendagenda. To me it's all peaceful and joyful and, you know, and filled love. Ariko igihe zingezemo rero ziranyeganyeza nkakubita ibitwenge ukagira ngo arungire igiti. So that's the power of the Holy Spirit filling me. Izo rero ni imbaraga z'umwuka wera ziba zinyuzuye. And I use that as an indication how open I am. Ibyo rero biba bigaragaza ukuntu mbese mpora nyinguriye Imana umutima. And also my joy inside too. Hanyuma umunezero iwanjye ugasesekara ku mubiri. If I open my heart more and relax more, then the body will be shaking stronger and the joy will come out stronger. Noneho niyoroheje cyane ngo umwuka wera arushaho gukora muri njye, noneho ibyishimo bikagenda bikandenga. So I use that to measure how strong the Holy Spirit is filling me. Rero ibyo ni byo gipimo kimfasha kumenya ukuntu umwuka wera arushijeho kunyuzuza. So I hope when you go home you stand to pray. Rero nizera ko nimugera mu rugo namwe muri zajya mufata igihe mugasenga. You might feel the swaying of the body. Ushobora kumva umubiri unyeganyeze. You can stand in front of a wall so that you won't fall back to on the floor. Icyo gihe uzegere igikuta cy'inzu cyangwa se ikidongo hariya kugira ngo imbaraga nizikuzaho utaza kwikubita hasi. And then you stand in front of a chair so that you won't fall forward. Cyangwa uhagarare intebe ikuri imbere kugira ngo nujye kugwa ufate intebe ikuramire. The more open you are, then the power of the presence of God will be stronger. Uko urushaho gukingurira umutima wawe Imana, niko umwuka wera akuzaho mu buryo bukomeye. And if you are joyful or shaking, you open, it will become stronger. Ariko icyo gihe iyo ukinguriye Imana umwuka umutima wawe, umwuka akakuza mu buryo bukomeye, uzishima cyane kandi urushaho gukomera. But you look at me, it's totally under control. Ariko icyo gihe hari igihe imbaraga zikumanukiraho ukananirwa kubigenga, mbese imbaraga zikakurenga. I can hold back the laughing or the shaking, I can hold it all back or the swaying.
I don't have to sway to have the anointing of the Holy Spirit. When you learn to open the heart, which I will talk about a little later. Okay, you have a question? Can you speak up? Bonye usamo fitichwazo. Vuka chane ni wafitichwazo.